umutekano itanga imirongo migari nana njyanama batanga imirongo migari ariko implementation niyanyobozi niyo yimplementinga inama zatanzwe buryo niyo bananiwe guhuza iyo baryanye hari uko baryana ku nyungu za runaka ariko uko baryana cyane hagenda hava mu Muraho, waba uri kubaka cyangwa se gusanuka gukeneye ibikoresho byo kurangiza inzu yawe mu mucyo utangaje. Credo Ceramics nicyo gisubizo cyawe. Credo Ceramics bafite amakaro meza y'ubwoko bwose utasanga ahandi, harimo na yamamaye ku isi hose ya Sage Ceramics. Tubafite n'ibindi bikoresho by'ubwubatsi birimo amarangi meza ndetse n'imashini ziyavanga mu mabara yose wakwifuza. Tubafite Professor Langate, dushe na tuwarete byose byiza cyane. Dusanga imbere ya gare ya Remera unyuze mu muhanda uri munsi ya station ku nyubako ya Icaro Plaza. Waduhamagara kandi kuri 0788 82 5046. Ikirenze kuri byo turanabatwaza. Umva nta kiza nabonye aho gusangira n'abagusanga agasembuye kamwe kuje cyangwa kandi gacurika icyaka. Mu misango rero abasangwa n'abashyitsi basanganize jini ya Moab, vodka ya Moab, Moab Mirano Energy itera imbaraga ikaba nziza cyane kuko ivanze na vodka. Ubahe na sangria frisante bazataha bashize inyota kandi bakuvuga imyato. Ntibihabwa ariko bari munsi y'imyaka 18 kandi si byiza ku bagore batwite. Ibi binyobwa byuje uburyohe n'ubuziranenge bikomoka mu bihugu by'Uburayi, nyarubuga mu kwenga agasembuye, tukabigezwaho na New Hope ari nayo ituzanira n'izindi produits zatunyuze za Moab. Byose murabisanga mu mujyi wa Kigali rwagati muri Tedemir imbere yo kwanda amage no mu yandi maduka hirya no hino mu Rwanda. Telefone ni 0787 73 74 22. Urambe muri sport itazibagirana mugezweho n'umuryango mugari w'abakinnyi b'imikino y'amahirwe mu Rwanda. Ba umwe muri bo, 40bet, tsindira amamiliyoni akakanya. Ndabizi neza wishimiye kuba urangije undi mwaka ukiri muzima. Hari ababarirwa mu bihumbi batawurangije, abandi baryamye mu bitaro. Hari nabo usize bafite ubumuga kubera impanuka zo mu muhanda. Nyamara kugenda mu modoka zifite amapine meza byari kubarokora. Mu Rwanda ntawubona amapine meza atanyuze muri Tire Zone. Muri izi mpera z'umwaka dufite promosiyo y'iminsi mikuru. Ugura amapine 4 ku mafaranga wagombaga kwishyura ugakurirwaho 2020. Ushaka kurangura ingano ushaka yose turayiguha. Ni amapine ya original dukura mu Burayi, muri Amerika, muri Canada no mu Buyapani. Dukorera Remera mu Giporoso iruhande rwa station SP muri etage yahozemo Bank Populaire. Duhamagare cyangwa utwandikire kuri 0788 90 60 62 cyangwa 0788 83 83 44. Muri Tire Zone ntabwo ari twe twubaka imihanda gusa, amapine yacu ayigendaho niyarokora ubuzima bw'abantu. Perezida w'inama njyanama y'akarere ka Nyamagabe yarayoboye inama njyanama idasanzwe, ikaba yasuzumiwemo ibaruwa umunyamabanga nshingwabikorwa w'akarere bwana Alfred Ngarambe yari yayandikiye ku itariki 11 ayimenyesha ko ahagaritse imirimo ye. Ngo rero bamaze gusuzuma, inama njyanama ikaba yemera ko Alfred Ngarambe ahagarika imirimo ye nk'uko ngo yari yabimenyesheje mu nyandiko. Ntabwo twa duherutse ikintu nk'iki cyo kwegura, nawe nabibonye wabyanditseho kuri Twitter. Babyemeye ku nkuru nsoma aka kanya ku kinyamakuru Taarifa. Nuko igaragaza ko bemeye ko yahagarika imirimo ye nk'uko yabisabye, yaba ahagaritse ariko yende inkuru si uguhagarika Alfred Ngarambe. Ni iki cyatuma yandika avuga ati mvuye mu mirimo no kunanirwa? Nta kindi kibazo cyari gihari ibivugwa. Aya rega buriya itifu akarere akarere mu buryo buri dayirekitiri abantu bicara ba mbere mu batanu ni meya, visi meya ekonomike na visi meya sosiyale ukongera gitifu wa karere na divijoni manaja ni abantu batanu.
vision manager yaje ngo bijisho by'umuturage kuri gitero. Ah. Vision manager ashinzwe abakozi n'amafaranga. Abakozi yesa amafaranga agira ku n'amafaranga. Chief agashinzwe ibikorwa n'abakozi. Yego. Ibikorwa. Ibikorwa n'abakozi. Ikorerwa mu karere. Mbere ibyo byose rero yabaga ashinzwe ibikorwa abakozi n'amafaranga. Ubu bamuvanye ho sente. Bamuvanye amafaranga. Zatunyana. Hanyuma imyanzuro yose ifashwe mu karere reka mbivuge gutyo. Meya w'umusirimu. Meya uri smart. Ubuzima bwose bw'akarere bunyura muri abo batanu. Bwose bw'akarere. Niba ari abashyitsi baza baricara bakumvikana uko bazabakira. Niba ari delegasiyo yaje baricara bakumvikana uko bazayakira. Niba ari umuganda baricara bakumvikana uko bazagabana uduce bazajyaho cyangwa bazajyayo. Niba ari mobilizasiyo baricara n'abakumvikana uburyo bazayikora. Ikindi nanone ni ukuvuga baricara bakumvikana implementation plan y'ibintu y'ibikorwa bihari, bakumvikana monitoring yabyo, bakanumvikana na evaluation yabyo. Yego. Hari implementation. Turafite umuhigo wa mituweli. Turi implementinga gute. Turawushyira mu bikorwa gute. Yego. Turakurikirana gute ko biriho bikorwa. Turevaluwa gute ko biriho mu byabaye. Muri izo process rero yanyobozi bashobora kutumvikana. Mu kutumvikana hari abashobora kwiyopoza bagakora n'udukundi twabo tutavuga rumwe n'akandi gakundi urese akagenda ashyigikira igitekerezo cye yenda. Ok, ubivuze neza. Bashobora kwicara kabatapo impamvu umuhigo amasoko adatangwa neza, dufite umukozi uri wiki mu karere mu bijyanye n'imitangire y'amasoko. Abakareba impamvu zose amasoko, amaraporo, impamvu bitaba kwa auditeri, impamvu bagira gute. Biro y'amasoko ibamo abakozi babiri bangana, uburyo ayo ni n'amahano bakoze yakozwe. Bangana ni urugero ndi kuguha. Yego. Yanyobozi kicara ikamwita ngo mu bibazo dufite by'imihigo ni iki? Dufite n'ikibazo cy'amasoko adatangirwa igihe, adakurikiranwa, amakontra adakurikiranwa, bakaza bagasanga ikibazo kiriwahe yenda muri ya biro yo mu masoko. Umukozi uri wikubamo ni nde? Ati ni Yosefu. Ok. Nta bushake bubi bundi, nta ruswa rya, nta bugizi bwa nabi bundi. Ni imbaraga nke gusa. Umwimure aho abashije. Hajyanye n'ubushobozi afite. Hajyanye n'ubushobozi afite. Bashobora kugufata bakakujyana nk'ahandi hantu ku uwo mwanya wawe cyangwa ku wundi bireshya muri ako karere cyangwa no mu bindi bigo bikubiri bishamikiye kuri ako karere. Ariko muri ya nyobozi si batanu bicayemo? Yego. Babiri bakababara ku uwo muntu agiye. Kandi ba batanu ubuzima bw'akarere bwose bwikaragiraho. Ubundi bagombye babiri nubwo bababara ariko bagombye kubyakira kuko n'umwanzuro wafashwe n'ubutaga umwanzuro uzagira wose. Yego. Bababara bagatangira kwati runaka niwe uzanye ibibazo cyoherejwe na runaka, niwe wazanye ibyo niwe wari ubishyigikiye, ugasanga bararangizanyije. Bagateranya hagati yabo. Yabo. Noneho ku buryo n'indi myanzuro babanza gushakana nabo dukundi. Ngiye gukora inama, turashaka ko runaka yoherezwa muri ibi, turashaka kuzamura runaka wigitifu, turashaka kumuhanisha iki, bagatangira kujya bakora lobbying z'ubucakura zinyuranye inyuma.
inyuma kuko inama bakorana ntabwo iri honest ugakoresha inama uzi ko runaka ari we muri bufugane ari uri bushyigikira igitekerezo cyawe aho rero abahanyuma amacakubiri aho bibasanganiranye ni nabwo ya nama ya nyobozi yivuyeho haza senior management izamo na noneho na ba directeur yego ba directeur baba directeur b'amayinite yego nabo baza hari ibyo batekereza iyo mutari hamwe baza nabo bari bacitsemo ibice bari kudukunda utunutu ku buryo imyanzuro ya implementation ikagira ibibazo hari igihe ubwo bukundi bucikamo ibice bageze muri monitoring ibintu ntibikurikiranwe hari igihe ubwo bukundi bucikamo ibice mugeze muri evaluation byabaye ntimukore evaluation ngo mwinenge munarebe ibizakosorwa yahagiye imbaraga nke n'ahagiye nyinshi ngo mugire uburyo mubiregerariza bikajya bibona rihamaza bice ibintu byanyu kugeza igihe babakoresha inama none n'abakoresha inama nabo ugasanga bari divided bamwe bari kuraba bari kuraba inama zikaba iz'udukundi z'udukundi ni ukujya kumva ukubaho runaka yirutse Nimunani abonye intambara itaye nini cyangwa se ibibazo by'ibyiyongera kigendera Ariyo mu kare wa rodasezi trending abakubitamo banyuzamo waragiye muri kode ukazasanga wararabyara rajya ariko wanahamagara ugasanga bakagasanga ni madirekite ibintu mubikora ibintu mubikora so itifu rero kuba byagenda kuriya birashoboka cyane agasezera birashoboka ko ananiranwa na nyobozi ba bandi batanu bikazaragira nta sapoti n'umwe afite kandi ashaka ko akarere kajya mu bitekerezo bye buriya bijya kugira hari ayandika akarere karabuze abona zarataru nyana kera baba bararekanye baba barashishikariza abarabaye amazi n'andi mazi ariko icyo naraye numvise inyamagabe nuko ngo mwiba nk'umuntu yari yavuze ibyazi ku wundi ahubwo njyanama ikarerwa gufata umwanzuro rwaminnye umuceri kavuga iti uretse da ubu rero kuvuga ngo yagiye nabwo naguzeho uwo mwanzuro wafatiwe kuko yamaze kuba doropu ubundi umwanzuro wari wafatwa usa n'uwigeze gufatwa muri kiyovu nze narasezera wasoma ati yavugiye twashira ntarakurekura yoze Gitifu asa naho hari izindi mbaraga afite mu karere nge ndabishingira kuko Minaroke iherutse ku dispatchinga guhinduranya ba Gitifu mu turere buriya bo ntago turi questioning urwego rwa leta nka Minaroke ariko se ubwabyo bivuze iki mu miyoborere ubundi nama bifata nkaho ni itegeko abantu bashyizeho ku nyungu zabo mbona ari nk'itegeko abantu bashobora oya ni itegeko ryiza kuba uturere twahanahana abakozi kuba umukozi uri ikirehe afite urubw'inyabihugu wa nyabihugu ufite urubw'ikirehe bashobora gusaba uturere twabo tukabasinyira bakagurana ariko Minaroke ikwiye kubivamo hagati ibaruwa ya minisitiri ibwira Gitifu wa Kamonyi ngo nange ngororero nk'uwa ngororomba ze Kamonyi uwa Bugesera ngo nagire usizi Gitifu wayo Kamonyi ko yirekiritiye yenda waretse bakicarana abo bameya cyangwa izo njyanama zikicarana zikavuga nta zigakora n'umwanzuro bati dukeneye umukinnyi mudufashe mumwe mumuduhaye igihe twe dufite abataka bahagije ni umuduha umudefanse nuko byaga kwigenda rwose ushobora gusanga gake utifataze neza iby'amasoko atanabikurikirana uburyo atangwa n'iki ariko muri monitoring y'ibikorwa biri gukorerwa mu karere ari umuhanga ariko mu bijyanye no mu biro gusoma amadokima ibisambo byada abafite ubusambo bo mu masoko baba banditse ababufite usanga bavuze ko abantu bo mu masoko ari ibisambo ntabwo nyumva nabi ababufite aba banditse
ashobora kutagira ashobora kugira ashobora kuba atari umuhanga mu gusoma ayo madokima ashobora kuba atari umuhanga mu gukurikirana ibyo by'uburyo ama contract yanditse ashobora kuba atari umuhanga mu ibyo byose sibyo yego ariko noneho ugasanga umuhanga mu muri monetari mu gukurikirana ibikorwa biri gukorerwa mu karere byo mu masoko ababishinzwe bakaripotingira igihe bakagira akabashyiraho igitutu kontra zikajya zigira nubwo atigeze abisoma za nsabyara ibibazo sure ariko nubwo ugasanga ahandi bafite usoma kontra akayinoza akanayikora neza ariko bizaberayo ntabimenye ariko ugasanga nubwo azisoma ntabimenye ariko ugasanga byibuze bafite undi muntu ushobora kuzisoma nanone ehita bafite umuntu wo mu masoko kuri tafu cyangwa infrastructure ushobora kuzisoma akazumva agakemura iyo gapu ya gitifu bakaba bakeneye ujya kuri tere yego urumva akarere nako kandi gafite ujya kuri tere uzitera neza ariko utazi gusoma iby'amadokima kakaba gafite rurisime ekonomike cyangwa undi muntu uzi kubisoma akanabyumva agahora afashije umunite ntiyavuka ibibazo yego icyo cyutwo turi dushobora guswapa bamwe bakamuha kamwe undi akajya ahandi abandi bakaba ushobora gusoma amadokima kuko bazi ko iyo gapu umwe afite hirya hari uyikemura ubwo bari babiri bahuriye ku gusoma amadokima ahandi hari bahuriye ku gusura tere bityo icyo kirashoboka cyane nta muntu wuzuzi bakuzuzanya rwose ibyo byagombye kuba ari ibintu biri dokumenti ati byagombye kuba ari ibintu bataraziranye runaka agiye akwera azwiho iki hari igihe bimura umuntu ko yakwera ananiranye aha byananiranye byanze urazumvirwa n'iki ko najya hirya bitazahara ahandi azongera ananiranye ushaka icyo cyo cyamujyanye byagombye kuba biri dokumenti ikindi nawe nuko aba afite amafaranga bashobora kukurangiza ukabura igitifu hari abantu barubangamiye inyungu zabo bakakurangiza ibyo nakubwiye ya nama y'ubuzima bw'akarere yego sibyo inama y'umutekano itanga imirongo migari n'abajyanama batanga imirongo migari ariko implementation niyanyobozi niyo y'implementinga inama zatanzwe burya niyo bananiwe guhuza iyo baryamye hari uko baryama ku nyungu za runaka ariko uko baryama cyane hagenda hava mu muntu buri wese agenda yideribera oya birahagama umwaka urangira nta kintu cyuzuye na kimwe kuko implementation plan ntibayumvikanyeho yego niyo batayumvikanaho monitoring si yo bazumvikanaho niyo batumvikana muri monitoring evaluation y'ubwo bazicara ni wowe inama ziba mu ntambara zidashira yangira bitugezeho ingaruka birangira no twumvise mu bwegure nka kuriya yasezeye yasezerewe yirukanwe burya baba barwara yose ndagushimiye nimba ntacyo bagabo yenda kukubaza kindi yose bagabo karame nenda kukubaza niba nibuka neza atarimo zabukuru ushobora kuba aribwo bwa mbere iyi gahunda yihererekanya ku bayobozi b'abagitifu aribwo bwa mbere ibayeho oya yari iherutse itegeko rishyirwa muri 2020 uwa ngororero yagiye kamonyi wa kamonyi ajya ngororero aba babiri gusa hari n'abandi vijoni bimwe uribuka muri dosiye ya Rulindo yejo bundi iyo ifunga abantu bafungura aba rero kwiburanya abagitifu wa muhanga ajya Rulindo uwa Rulindo ajya muhanga ndabyibuka divijoni wa Rulindo aragenda ajya Huye divijoni manaja rero byagiye biba babyisungabira ariko urumva nyine nabyo urumva barimo sikwibuke kuko nabo bavuye Rulindo bavuye hari ikibazo cy'amafaranga y'iriya mihanda yaguze yizashorongi ashorogeye hariya uriya musozi wundi hirya
Ibyo bigira gutyo basanga bigize ingaruka ku miyoborere. Harimo ikibi cyacyo. Abantu batse akazi ka tekinike ngo bashyira muri politiki n'umwana bakira. Ntibanabona inyungu za politiki. Nabona mbona muri abagitifu n'abantu babicecekeye. Ariko buri hagati ya Minaroke n'imirenge. Harimo unyuzamo ntabwizo rw'ukuri. Igitifu umurenge ntacyaramya. Abona abagitifu bakwiye no kuvuganira hagati y'abagenzi babo. Guhorana akarago ku mugongo. Wirirwa wiruka. Hari muri murenge, ejo baratureba bamujyanye muri uriya, ejo bundi bamujyanye muri uriya, aho yari yejeje ibigori nta nsiza bibakaye. Akandi gashinga ke yagira. Rero icyo kintu kirabakenesha cyane. Ntabwo mbona ko ari inyungu z'abaturage. Kuko stili hari ibibazo tukibona tutagombye kuba bigihari. Kuko niba abagabo bayobora uyu murenge X bakujyana muri M nta ripoti ihari, mutanabwiwe impamvu, mutanagize, batanavuze ibyo ushoboyemo, ibyo udashoboyemo, kuko nk'uko nabikubwira ko ushobora gusanga abyinnyi n'uwo muri uyu murenge akomeye muri ibi. Gitifu ugasanga ibyo by'umuntu akomeyemo ni nabyo gitifu akomeyemo afitemo ubushobozi cyangwa se n'izindi nzego ziba zikorana n'umurenge, yaba PSF, yaba amadini, yaba abavuga rikijyana, ugasanga muri uwo murenge hari imbaraga zindi zirimo kandi zingana n'iza gitifu ku buryo ushobora gusanga ari ukudaboringa imbaraga ziri aho hantu. Kwimurira gitifu ahandi ugasanga ahandi hari iki kibazo kimeke ashobora gukemurayo kubera ko yunganiye bakaza n'undi nawe ushobora kunganira mu bintu ibyo twavugaga jice ibyo twavugaga byo kuvuga ngo uko busimburanya abagitifu b'uturere ariko kubera ko bitabera mu mucyo ntabwo wamenya ubwiza bwabyo n'ibibi bwabyo. Nibyo umuntu anibaza. Ubundi yaba byabaga mu mucyo ku buryo na gitifu ashobora kwerekana ko abakirera hano rimaze kwakira ubuzima bumaze imyaka itatu ngiye guhomba nzahungabane ku gashara n'umukire waka ngaka kikikizo kwimuka zaka karago ngenda na buri gihe buriya abagitifu imirenge yakubye guhabwa indishyi z'akarago bayipfukana buri gihe ukuvuga inshuro zose yimuka akaba indishyi yabariwe zijya ku mushara z'izo nshuro yimuka rwose. Buriya meya wa Kirehe yabyumva neza bamwimuriye Nyagatare. Meya wa Kirehe yabyumva neza bamwimuriye i Rusizi. Ariko yoze? Minisita wa Minaroha. Yoze? Yabyumva neza biro ye bayishyize i Rutsiro. Akaba yari ajya gukorera. Ariko se yoze? Abo bami bivuga n'ubundi niko bimeze. None se Burinoni yavukiye muri Kirehe, yavuye muri Kigali, umujyi wose yakoraga agiye kuyobora Kirehe. Ibyo n'ubundi bami yabo ni ibisanzwe bariya Kirehe barabizi. Yagiye Kirehe abizi, azi ko imyaka mikeya ari itanu azahabwa,
atazabimara rwose aragize mandani yo kugenda none bamufashe ji wose ayiche hari ntabwo ziko ejo bundi minaroke yazi no kubure ngo rya kujya nyamagazi nibyo nakubwira uri akesho ngo ngubwira ati shire muno ba hirya ya bihu cyangwa turagushimi yose urakoze mama koze agira umunsi mwiza muraho waba uri kubaka cyangwa se gusanuka ukeneye ibikoresho byo kurangiza inzu yawe mu mucyo utangaje Credo Ceramics nicyo gisubizo cyawe. Credo Ceramics bafite amakaro meza y'ubwoko bwose utasanga ahandi, harimo na yamamaye ku isi hose ya Sage Ceramics. Tubafite n'ibindi bikoresho by'ubwubatsi birimo amarangi meza ndetse n'imashini ziyavanga mu mabara yose wakwifuza. Tubafite Professor Langate, dushe na tuwarete byose byiza cyane. Dusanga imbere ya gare ya Remera unyuze mu muhanda uri munsi ya station ku nyubako ya Icaro Plaza. Waduhamagara kandi kuri 0788 82 5046. Ikirenze kuri byo turanabatwaza. Umva nta kiza nabonye aho gusangira n'abagusanga agasembuye, kamwe kuje cyangwa kandi gacurika icyaka. Mu misango rero abasangwa n'abashyitsi basanganize jini ya Moab, vodka ya Moab, Moab Mirano y'inaji itera imbaraga ikaba nziza cyane kuko ivanze na vodka. Ubahe na sangria frisante bazataha bashize inyota kandi bakuvuga imyato. Ntibihabwa ariko bari munsi y'imyaka 18 kandi si byiza ku bagore batwite. Ibi binyobwa byuje uburyohe n'ubuziranenge bikomoka mu bihugu by'Uburayi, nyarubuga mu kwenga agasembuye, tukabigezwaho na New Hope ari nayo ituzanira n'izindi produits zatunyuze za Moab. Byose murabisanga mu mujyi wa Kigali rwagati muri Tedemir imbere yo kwanda amage no mu yandi maduka hirya no hino mu Rwanda. Telefone ni 0787 73 74 22. Urambe muri sport itazibagirana mugezweho n'umuryango mugari w'abakinnyi b'imikino y'amahirwe mu Rwanda. Ba umwe muri bo 40bet tsindira amamiliyoni akakanya. Ndabizi neza wishimiye kuba urangije undi mwaka ukiri muzima. Hari ababarirwa mu bihumbi batawurangije, abandi baryamye mu bitaro, hari nabo usize bafite ubumuga kubera impanuka zo mu muhanda. Nyamara kugenda mu modoka zifite amapine meza byari kubarokora. Mu Rwanda ntawubona amapine meza atanyuze muri Tire Zone. Muri izi mpera z'umwaka dufite promosiyo y'iminsi mikuru. Ugura amapine ane ku mafaranga wagombaga kwishyura ugakurirwaho 2020. Ushaka kurangura ingano ushaka yose turayiguha. Ni amapine ya original dukura mu Burayi, muri Amerika, muri Canada no mu Buyapani. Dukorere Remera mu Giporoso iruhande rwa station SP muri etage yahozemo Bank Populaire. Duhamagare cyangwa utwandikire kuri 0788 90 60 20 cyangwa 0788 32 83 44. Muri Tire Zone ntabwo ari twe twubaka imihanda gusa, amapine yacu ayigendaho niyarokora ubuzima bw'abantu.